Nguhaye ikaze cyane kuri cano nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye kandi ko urimo urayenjoyinga inganiro mbagezaho. Niba ari bwa mbere rero uje kuri cano, ntiwibagirwe gukora subscribe kandi wibuke ukanda ku kazogera kari aho ngaho kugira ngo ujye ubasha kubona video nzajya mbagezaho. Uyu munsi rero mbafitiye ikiganiro cyiza cyane gikomeye ku bantu bakundana. Waba se wibaza uti ese umukunzi wanjye mu byukuri azi neza yuko mukunda? Ese niki nshobora gukora kugira ngo uru rukundo rwacu ahore arubona yuko rukiri itoto cyangwa rukiriho ntaho rwagiye ruracyariho buri munsi? Ese ababibona yuko muri njye mu byukuri nyifite rwa rukundo namukunze kuva mbere? Hari ibintu rero nshaka kugira ngo mbagezeho cyangwa se ibintu nshaka kugira ngo sharingane namwe kugira ngo ibyo bintu nubikora mu byukuri ukabyereka umukunzi wawe, nta kabuza bizamwereka yuko mu byukuri umukunda. Ikintu cya mbere rero tugiye guheraho ni iki ngiki. Ese wabuzi sisteme y'ikintu cyitwa ibarwa? Ibarwa sinzi niba mukibuka ikintu cyitwa ibarwa, niba mwaraciye mu bwana, ariko ndabizi ko mukibyibuka. Aho mwiciye ku ntebe ukohereza akabaruwa ukandika ibaruwa cyangwa se amagambo, ni ikintu mu by'ukuri kigumaho, ntabwo ari ikintu kigenda wamubwira uyu munsi ejo kikaba kirarangiye. Hari utuntu tw'utunote tubaho tukuguma mu bitekerezo. Ndabizi yuko bamwe mwamuvuga muti oh ibyo ni bya kera, ibiri ubu ngubu ni telefone cyangwa se irindi tumanaho. Ndakubyiza ukuri yuko mu kubaka urukundo rwawe ukoresheje utunote, reka mvuge niba wubatse uri umugabo n'umugore, ukabyuka mu gitondo mbere yo kujya ku kazi, fata akanote gatoya umwandikire wisire ku meza cyangwa se iruhande rw'uburiri, nakanguka asome ako kabaruwa, mushimira se, mubwira uburyo ari mwiza, uburyo wabonye asinziriye ukabona asa neza, you know, ukamubwira utuntu twiza dushobora kuba twamwubaka cyane nabyuka mu gitondo areba iyo text wamusigiye. Uri mu kazi se, koresha telefone yawe umwohereze text message. Text message nibura eshatu cyangwa enye ku munsi zirahagije. Buriya iyo wohereje umuntu apana bya bintu byo koherezwa kamwe gusa uti wiriwe umunsi mwiza, nako gahagije? Ako ngako ntabwo gahagije. Mwohereze udu text twinshi tumugaragariza yuko you care, yuko umuzirikana cyane umunsi ku wundi. So icyo ni ikintu cyiza cya mbere navuga yuko kigaragariza umukunzi wawe yuko umwitayeho, yuko umukunda by'ukuri. Utwo tunote rero twuzuza inzu yose. Niba ari kure yawe mwandikira ibaruwa, akoresha poste. Poste izageza iyo baruwa ku mukunzi wawe, kandi ntekereza ko ariyo souvenir nziza cyane umuntu abika iyo abonye umukono wawe wandika, akavuga ati wow, yandika neza kwanza. Iyo nyandiko ye ikaguma mu bitekerezo byawe. Ibyo ni ibintu bya kera ndabizi, ariko nzi neza yuko bifite akamaro kenshi cyane mu kugaragariza umukunzi wawe yuko umukunda buri munsi. Ikintu cya kabiri ahangaha nshaka kuvuga ni affection. Ese utanga affection gute? Affection sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, ariko ndakeka iryo jambo murizi cyane kuko rirakoreshwa mu rukundo. So affection uyitanga gute? Affection wayitanga mu buryo bwinshi butandukanye. Ushobora kuba wayimpa muri hugs cyangwa se kumpobera, ukamhobera cyane. Donc your affection nkayibona yuko ihari, ukamhobera mu bihe bitandukanye. Hari moments ziba zitandukanye aho umutunguye atarabizi yuko ugiye kumuhobera, ukamuhobera hahandi utabuzi neza yuko ari igikorwa runaka kigiye kuba, niyo mpamvu aguhobeye. No, muri mu kugenda mu nzira se, uri mu gikoni se, uri ahantu hakomeye hatandukanye, you know, ukamuhereza hugs. So, ni ikintu cyiza ntekereza yuko kimugaragariza yuko umukunda buri munsi. Ukamuhereza utubizu dutandukanye, you know, umuntu utabyiteguye ukabona araje gusa arakwegereye akakubwira ati you know ndumva nshaka kugira ngo nguhe akabizu, kakaguhereza, you know, ukishima. Icyo ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko akwitayeho buri munsi, yuko
akweretse iyo affection araje muraganiriye se akubwiye uburyo yiyumva amarangamutima ye you know akabikubwira ibyo ngibyo bigatuma nawe wumva koko hari umuntu ukwitayeho. Ikintu cya gatatu ahangaha ngiye kuvuga ni ikihe? Iyo ukundanye n'umukunzi wawe ukaba uzi neza yuko akunda utuntu tw'udusurprise, ese mu by'ukuri utwo tuntu uratuzirikana? Mu bakobwa nzi neza yuko bakunda surprise cyane, surprise ntoya, nta nubwo ari bya bintu byinshi. Kera ndibuka nkiri mu Rwanda hari ama surprise yabagaho, ukabona bazanye ba bahanzi bakomeye bakaza, ukaba wicaye ukabona barakuririmbiye, ukabona ari ikintu kinini cyane mu by'ukuri. Ariko kuri ubu ngubu ndatekereza ukoze aga surprise gatoya urese kuri lunch ukabona uraje, ukamuzanira sosiso you know, cyangwa se ukamuzanira pizza, cyangwa ukamuzanira akantu akunda, ukamuzanira shokola, ukamuzanira bombo, ikintu uzi neza yuko akunda yishimira ukakimuzanira. So muri utwo tuntu dutoya akunda buri munsi tumugaragariza yuko umukunda. So ikindi kintu cya kane nshaka kuvugaho ahangaha, ikindi kintu ngiye kuvugaho ahangaha, urabizi neza yuko umukunzi wawe mu by'ukuri rimwe na rimwe arananiwe araryamye, urabona yuko ni wowe uri maso cyangwa se ni wowe uri mu gikoni mutegurira ifunguro ryiza cyane, uri mugezeho ahari uri umusore se cyangwa uri umugabo. Murabizi neza yuko ubundi abakobwa mu muco nyarwanda ni twe dukora buri kintu cyose, uri umusore rero ushaka kumwereka yuko umwitaho cyane cyane, mwegere muzanira ako kacyayi mu cyumba aho yicaye cyangwa se muri salon you know, ugende umukorere kofi. Icyo kintu ntekereza yuko buri mukobwa wese yiyumva ko ameze nk'umwamikazi iyo abonye umusore yamuzaniye ikintu yateguye yamutekeye se yamukoreye, ikintu kidasanzwe. Muzi neza yuko gikorwa kenshi n'abakobwa, uwo munsi ukavuga uti iri joro ni njyewe nawe, cyangwa se uyu munsi ni njyewe nawe, reka nkwereke ukorere aka kantu kugira ngo ubibone yuko nkuzirikana, ubibone yuko ngukunda. Iyo rero wamutekeye, iyo wamuteguriye ikintu, ni ikintu kimwereka yuko umukunda cyane buri munsi. Ikindi kintu hano nakongeraho kindi gikomeye cyane, niyo ubwiye umukunzi wawe yuko hari ikintu umukundira runaka, ikintu runaka ushobora kuba warabonye mu ntangiriro, ikintu runaka ushobora kuba warabonye kikakunyura, icyo kintu rero ugahora ukimubwira, kuko akenshi munabiganiraho mu biganiraho ku nshuro ya mbere. Reka tuvuge nk'urugero, ushobora kuba warambonye ukankunda uti sheri urabizi narakubonye uburyo uteye kabisa ijana ku ijana ndabikunda cyane, burya igihe nari ndi muri gym narakubonye uburyo wakoraga siporo biranyura cyane, binyereka yuko uri umusore mwiza, binyereka ko uri umukobwa mwiza you know. Ayo magambo ugenda umuha umubwira asa nkaho ari compliment, navuga yuko amwereka yuko mu by'ukuri you care a lot cyangwa se uramukunda by'ukuri, kandi ukabimwereka buri munsi, kuko icyo kintu urakizirikana uti nkunda ayo maso yawe, nkunda uburyo useka, nkunda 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 nkunda. So cya kintu akakimenya buri munsi yuko koko kikurimo kitigeze kirangira, ahubwo yuko na n'ubu kiracyahari, na n'ubu uracyakivuga nk'uko wakimubwiye ku nshuro ya mbere. So icyo nacyo ntekereza yuko ari ikintu cyiza cyane kibagaragariza kenshi yuko mubakunda umunsi ku wundi. Ikindi kintu rero hano nakongeraho, abakobwa aho bava bakagera bose bakunda ikintu cyitwa ururabo. Ururabo ni ikintu kibashimisha cyane, ni ikintu kibereka yuko bafashwe nka banyampinga cyangwa se bafashwe nk'abamikazi. So iyo umuzaniye ururabo, ntabwo nshatse kuvuga ngo ugende mu isoko ugure za ndabo you know, buri munsi buri munsi buri munsi ndabizi ko ziba zinahenze. Iyo rero unaciye n'ahantu muri karitsiye ukabona ururabo rwiza ukarukata ukaruzana ukarumuhereza, iyo geste gusa yo kuba umuhereje urwo rurabo ndakeka yuko bihindura cyane imitekerereze y'umukobwa, kuko bimwereka yuko ufite ikintu muri wowe mu by'ukuri cy'urukundo kandi ushaka kugira ngo ugaragaze buri munsi. So ururabo ni ikintu cyiza cyane nkunda kugarukaho cyane iyo abakobwa bacyakiriye buri munsi.
Ikindi kandi kizamugaragariza yuko umukunda buri munsi ni uburyo umuganiriza, uburyo umuganiriza bunyuranye n'uko buri muntu wese yamuganiriza, umuganiriza ufite respect cyangwa se umuganiriza n'ikinyabupfura, umwereka yuko warezwe kandi yuko uwo muntu muri kumwe mu by'ukuri ari ikiremwa muntu, kandi ko utamubwira n'importe quoi kuko umwubaha, kuko umukunda. So iyo abibonye rero uburyo umuganiriza burimo ikinyabupfura cyinshi, icyo ni ikintu kigaragariza umukunzi wawe yuko mu by'ukuri umukunda cyane. So urukundo rudafite respect nta n'ahantu na hamwe ushobora kurugendana. So iyo yabibonye rero yuko ufite respect, akabuza bimugaragariza yuko umukunda cyane buri munsi. Ikindi kintu hano nakongeraho, murabizi neza iyo turi muri voyage cyangwa se turi mu modoka, tekereza yuko abasore iyo ushatse kwereka umukobwa wawe ko ari umukwini cyangwa se ari umuprincesi cyangwa se ikintu cyose waba umwita muri kano kanya, ukagenda ukamufungurira urugi. Umukobwa ntaba ari we gusa wifungurira urugi, wowe musore ukagenda ukamufungurira akaba agasohoka, akabona yuko afashwe nk'umwami kazi. So gufungurira umukobwa urugi ndatekereza yuko ari ikintu cyiza cyane kigaragariza umukobwa yuko akunzwe cyane n'uwo musore cyangwa se umugabo bari kumwe nawe. Ikindi kintu nakongeraho ahangaha, iyo umukunzi wawe akujeho afite utubazo runaka dutandukanye akatukuganiriza, akabona by'ukuri umuteze amatwi uri kumwumva, ntago uciye ibiti mu matwi cyangwa se usuzuguye ibintu ari kukubwira, akabona yo kuri kumwumva, icyo ni ikintu cyiza cyane kimugaragariza yuko umukunda cyane. Kubera yuko mu gihe ubisuzuguye, mu gihe utabihaye agaciro, icyo kintu kimeze nk'urubuto washyira mu butaka, urwo rubuto rukagenda rukura umunsi ku wundi. Akenshi iyo bimaje kuba rwakuze cyane, murabyumva ko ibintu bihita bimera nabi. So ni byiza rero gutega amatwi ukumva icyo umukunzi wawe akubwira, ntubisuzugure ahubwo ukabiha importance. Aho ni ikintu cyiza cyane kibereka yuko ubakunda by'ukuri. Ikintu rero cya nyuma ahangaha ngiye kurangirizaho, niyo ubwiye umukunzi wawe uti ndagukunda. Ibi iri jambo ndabizi yuko akenshi ridakunzwe gukoreshwa cyane, ariko iyo urisubiyemo kenshi gashoboka ukagenda ubimwibutsa umunsi ku wundi, haba mu byiza haba mu bibi, ukamubwira uti ndagukunda. Yewe dore kabone niyo mwatonganye, ukamubwira uti niyo twaba turi muri situation, menya neza yuko ndacyagukunda. Ibyo bintu biragenda rero bikamwubaka muri we, bikamwereka yuko umufitiye urukundo by'ukuri, niyo haba hariho ibibazo ibyo aribyo byose. So nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi, nizere yuko harimo birafasha. Niba bigufashije ntiwibagirwe ku thumbs up, ikindi sharing iyi video, siga comment yawe hasi, kandi Imana ibarinde aho muri hose. Nawe utaha, bye bye.